abantu benshi bakunze gusinya amasezerano y'inguzanyo batabanje kugisha inama impuguke cyangwa se banayasinya ugasanga bayasinya kenshi batabanje no kuyasoma cyangwa se ntibagire ibyo banasobanuza mbere yo gushyira umukono kuri ayo masezerano ugasanga rimwe na rimwe iyo habaye ikibazo batunguwe no kubona ingingo zigize amasezerano zibagonga batari barigeze bazisobanukirwa cyangwa se bazigishaho inama kugira ngo bazumve neza. Ibyo rero byatumye ntekereza kuba nabategurira iki kiganiro kigendanye no kumenya ibintu by'ingenzi umuntu aba akwiye gusobanukirwa mu gihe ari gusaba inguzanyo. Icya mbere uba ugomba kumenya neza ni umwenda remezo, ni ukuvuga ingano y'umwenda remezo, ni ukuvuga ya mafaranga wasabye wifuza gukoresha umushinga wawe, uburyo nyine wumva wifuzamo, niba ari 500,000, niba ari miliyoni, niba ari angahe, ariko ni ya mafaranga wifuza gukoresha umushinga wawe ari yo wandikira banki uyisaba. Icya kabiri ni igihe inguzanyo izishyurwamo n'igihe amasezerano azamara n'ibi byo bihe bitandukanye. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga niba usabye inguzanyo ukamenya ko ugomba kuyishyura tuvuge mu mezi 15. Icyo gihe ukagisobanukirwa ukumva uko bibarwa n'uburyo icyo gihe kigomba kugenda kibarwa nyine kugeza kirangiye urangije kwishyura inguzanyo. Hari igihe rero igihe amasezerano ubwayo azamara kiba kirutaho gatoya igihe uzamara wishyura. Akenshi bikunze kubaho iyo umuntu yatanze ingwate. Urugero, igihe cyo kwishyura inguzanyo kikaba ari amezi 15, ariko ugasanga wenda nk'ingwate bazayandika mu gihe cy'amezi 20. Ugurumba haba harenzeho amezi 5 ku gihe uzishyuramo. Akenshi kuba ari ukugira ngo bateganyirizemo hagati haramutse hagize ikibazo kivuka babone umwanya, ikigo cy'imari kibone umwanya wo gukurikirana ibigendanye n'ingwate cyangwa se no kuba hari ibindi bashobora ubundi burenganzira bwabo bashobora gukoresha muri icyo gihe watinze cyangwa se wananiwe kwishyura. Ugasanga akenshi rero bashyiramo igihe amasezerano azamara kiruta igihe wowe uzishyuramo inguzanyo. Icya gatatu ni ijanisha ry'inyungu n'uburyo rishobora guhindagurikamo ubwo ari bwo bwose. Ni ukuvuga ngo niba baguhaye inguzanyo bakakubwira ngo uzayishyura urengejeho amafaranga angana gutya ku ijana, tuvuge 15%, 18% cyangwa 20%, icyo gihe ugomba kubisobanukirwa neza ukamenya ijanisha ry'inyungu yawe uzajya wishyuriraho, hanyuma ukanamenya niba hari impamvu zishobora gutuma iryo janisha baguhereyeho inguzanyo uzajya wishyuriraho inyungu nk'uko tumaze kubisobanura hejuru. Ukamenya niba hari ikintu gishobora gutuma iryo janisha rihinduka ukakimenyeshwa mbere, hanyuma ukamenyeshwa n'impamvu yacyo kugira ngo nyine usinye amasezerano niwe wabisobanukiwe. Icya kandi ugomba kumenya ni ikiguzi cyo gutegura inguzanyo cyangwa se gutegura inyandiko z'inguzanyo n'ibindi bihembo byishyurwa muri icyo gihe cyo gutegura inguzanyo. Mu mitegurire y'inguzanyo hari igihe usanga wenda bakubwira uzishyura amafaranga ya komisiyo angana gutya, uzishyura amafaranga y'umufuragiro angana gutya, uzishyura amafaranga wenda yo gucunga konti aya n'aya n'aya mu gihe nyine wishyura inguzanyo n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo bigendanye n'ikiguzi cy'inguzanyo ukaba ubizi hakiri kare. Icya gatanu ugomba kumenya ni inshuro zo kwishyuriraho. Ni ukuvuga tuvuge niba mu mwaka uzajya wishyura buri kwezi, ni ukuvuga ko mu mwaka wishyura inshuro 12, ukaba ubizi. Niba uzishyura imyaka 5 ukamenya ko ubwo uzishyura inshuro 60. Ibyo byose nyine ukabisobanukirwa mbere y'uko ushyira umukono ku masezerano y'inguzanyo. Hanyuma icya gatandatu ugomba kumenya umubare w'amafaranga uzajya wishyura n'amatariki uzajya uyishyuriraho. Ni ukuvuga ngo niba ufashe inguzanyo bakakubwira ko uzajya uyishyura buri kwezi, ukamenya ko niba uzajya wishyura ku itariki ya mbere, ku itariki ya gatanu cyangwa ya cumi, ibyo ngibyo ukabisobanukirwa mbere ndetse bigashyirwa no mu masezerano yawe kugira ngo umenye uburyo uzajya ubibara no guteganyiriza nyine konti yawe kugira ngo itajya munsi y'amafaranga asabwa kwishyura inguzanyo wafashe. Icya karindwi
ni umubare w'amafaranga yose hamwe azishyurwa. Ni ukuvuga niba bakugurije amafaranga runaka, ayo mafaranga ukaba ugomba kuyishyurana n'inyungu runaka, kandi hakaba hari amafaranga runaka bagusabye yo kwiga dosiye n'ibindi bigize ikiguzi cy'inguzanyo twasobanuye hejuru. Igitaranyo cy'ibyo bintu byose niyo mafaranga yose hamwe uzishyura banki cyangwa ikigo cy'imari cyakugurije. Icyamunani ni ukumenya ikiguzi cy'inguzanyo cyose. Ikiguzi cy'inguzanyo cyose kiboneka gite? Ni ukuvuga ngo iyo ufashe amafaranga yose uzishyura uri kwishyura ya nguzanyo, ni ukuvuga ufashe abakubiyemo umwenda remezo, akubiyemo inyungu, akubiyemo ibyo bita umufuragiro, akubiyemo amafaranga yo gucunga konti muri icyo gihe nyine cy'inguzanyo n'ibindi byose. Ibyo byose ugenda wishyura nyine mu kwishyura inguzanyo. Iyo ubiteranyije ugakuramo umwenda remezo, igisigaye nicyo cyitwa ikiguzi cy'inguzanyo. Ni ukuvuga ngo rero igihe uri gusinya amasezerano y'inguzanyo wagombye kuba usobanukiwe mu by'ukuri iyo nguzanyo yose uzarangiza kuyishyura igutwaye ikiguzi kingana iki. Ni ukuvuga ikinyuranyo cy'amafaranga yose uzishyura banki ukuyemo amafaranga y'umwenda remezo, icyo nicyo bita ikiguzi cy'inguzanyo. Icyacyenda kirebana cyane cyane n'umuntu wafashe inguzanyo yishingiwe n'ingwate itimukanwa. Icyo gihe uba ugomba kumenya ijanisha nyakuri ku mwaka habayemo n'andi mafaranga asabirwa ubwishyu n'uguriza ku bijyanye n'iyo nguzanyo nyine yawe. Icya cumi ni ukumenya igihe uzatangirira kwishyuraho inyungu. Hari igihe usanga umuntu atangiye kwishyura inguzanyo wenda agahera ku mwenda remezo akazabona kwishyura inyungu, cyangwa se agahera ku nyungu akazabona kwishyura umwenda remezo, cyangwa se akajya yishyura umwenda remezo n'inyungu bivanze. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nabyo uba ugomba kubisobanurirwa ukamenya n'igihe uzatangirira kwishyura inyungu. Icya cumi na rimwe, banki igomba kumenyesha umukiriya niba azabanza kwishyura ikiguzi cy'inguzanyo hanyuma nyuma yaho akazabona kwishyura umwenda remezo. Nari nigeze kubikomozaho hejuru ariko nacyo ni ngombwa ko akimenyeshwa mu buryo bwihariye. Hanyuma icya cumi na kabiri, umukiriya agomba kumenyesha izindi serivisi akeneye gusaba n'ikiguzi cyazo ariko zitajyanye cyangwa se zidashamikiye cyane ku nguzanyo, ariko wenda akaba izo serivisi zitegetswe cyangwa se zisabwa n'ikigo cy'imari kugira ngo umuntu ahabwe inguzanyo. Urugero, hari igihe mbere yo gufata inguzanyo bakubwira bati ugomba gufata n'ubwishingizi bw'ubuzima kugira ngo wenda uramutse upfuye utarangiza kwishyura tube twabona uwo dukurikiranaho ubwishyu bw'inguzanyo bw'igice cyari gisigaye. Ni ukuvuga ngo icyo gihe nabwo niba bagusabye izindi serivisi usaba zitajyanye n'inguzanyo ako kanya, dore ko zidafatiye cyane ku nguzanyo ariko zifitanye isano no kugira ngo baguhe inguzanyo, urugero rugaragara cyane n'urugero rwo gufata ubwishingizi, icyo gihe nabwo bagomba kubigusobanurira ukabyumva neza ukamenya n'ikiguzi cy'izo serivisi kugira ngo nazo uziteganye. Hanyuma icya cumi na gatatu aricyo kibanziriza icya nyuma, ni uko umukiriya aba agomba kubanza kumenya uburyo bwo kugena ibihano
cyangwa se ibihano agomba ashobora gucibwa mu gihe wenda tuvuge yishyuye mbere atinze kwishyura cyangwa se ananiwe kwishyura yanguzanyo. Ni ukuvuga ngo nibyo bakunda kwita penalite mu ndimi z'amahanga, umukiriya rero agomba kubisobanurirwa akamenya ngo nindamuka nishyuye mbere y'igihe twavuganye na banki ese hari igihano ushobora gucibwa, nindamuka ndengeje igihe nishyuriraho hari ibihano ushobora gucibwa, nindamuka se naniwe kwishyura burundu ibihano ni ibihe. Ibyo byose akabisobanukirwa mbere y'uko ashyira umukono ku masezerano y'inguzanyo. Cyacumi na kane nacyo cya nyuma, umukiriya agomba kumenyeshwa ihindagurika ry'ijanisha ry'inyungu. Hari igihe umuntu ashobora gufata inguzanyo ariko bitewe n'ubwoko bwayo bikaba bishobora kugeramo hagati ijanisha ry'inyungu bakarizamura cyangwa se bakarimanura bitewe n'uko ibintu biteye. Icyo gihe abagomba kumenyeshwa ubwo buryo, uburyo bukorwamo, akamenya n'ingaruka bigira ku mafaranga asabwa kwishyura mu gihe runaka yishyuriraho. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo agomba kubisobanukirwa akamenya ngo inyungu ishobora kuzamuka cyangwa kumanuka bitewe n'impamvu izi n'izi, kandi nibiramuka bibaye bizagira ingaruka ku mafaranga wishyuragaho, tuvuge niba ari buri kwezi ashobora kwiyongera haya n'aya. Ibyo byose umukiriya akabisobanukirwa mbere y'uko ashyira umukono ku masezerano y'inguzanyo. Ubwo rero wowe wakurikiranye ikiganiro cyacu, ubutaha nuramuka ugiye gusaba serivisi y'inguzanyo uzamenya ko ugomba kubanza kumenya nibura biriya bintu 14 twakubwiye hejuru, ukabisobanukirwa neza kugira ngo wirinde kuba wagirana ibibazo na banki bitewe no kuba wafashe inguzanyo udasobanukiwe neza n'amategeko n'amabwiriza agenga nyine iyo nguzanyo ugiye gufata. Ikindi ni uko nanone ku ruhande rwa banki cyangwa se ikindi kigo cy'imari, nabyo mu by'ukuri ni inshingano yanyu gutanga aya makuru kugira ngo umuntu ugiye gufatira inguzanyo abe ayasobanukiwe, noneho arusheho gukorana namwe neza kugira ngo hatazagira ikibazo mo hagati bitewe no kudasobanurirwa mbere ibigendanye n'inguzanyo yafashe muri rusange uko biba bimeze. Turabashimiye rero ko mwakurikiye ikiganiro cyacu, tubifuriza gukomeza kugubwa neza, ariko kandi tunabasaba yuko niba uri mushyashya kuri iyi chaine yacu wakanda kuri subscribe kugira ngo ubashe gukurikirana ibiganiro tuzajya tubagezaho kuko ari byiza mu by'ukuri.